wanyemerera ngiye kintu kinzanye none nka guhura utonde rw'abashumba cyangwa abapasiteri batambye abakristo babi kuzimu babajyana yo bakorana n'indi myuka abantu bisanze wenda baratambweho cyangwa se bakisanga ibyo bimenyetso barakira bati barabukundi rega buri muntu wese ariko Vitali bura narakubwiye umuntu ukora nimwahangana iyamuhamagaye yongo yahamagawe n'Imana buri ya Vita yongo yahamagawe n'Imana yongwe ni umukozi w'Imana ni umwana w'Imana abantu babyanga batabyanga kuko ari ku rutonde rw'abakozi b'Imana none se ko abantu bagenda bazamura ibirego by'uko ngo wari uri kumbwira ati ngo ndaje nguhe ibimenyetso bibaranga inje katuvuga ingero Vita iyo liste uze mbabari uze kuyisoma umva nkubwire Vitali niyo twavuga bimwe mu bimenyetso biranga aba biranga bene abo bashumba bene izo nsengero hanyuma abantu bo yazajya hagarara aho hantu Impimuro TV iki ni gihe cyawe cyo guhembuka nawe ugahembura abandi ibihe byiza nshuti bakunzi b'Impimburo TV ni igihe cyawe cyo guhembuka kana ugahembura abandi wo dukurikiye muri aka kanya reka nkwifurize amahoro y'Imana aho uherereye hose niba ari mu gitondo uze kugira umunsi mwiza niba ari nimugoroba uze kugira ijoro ryiza ngewe nyita Vitali ndihinyurwa mba ndi kumwe naho uri kuri kamera mushobora kudukurikira kuri website yacu impimburo.com aha ni cyo ni kuri Alanome Business Center nk'ibisanzwe iri hano kagafi yo kwa Padre na handu heza cyane hari jaride nziza hari ibyumba byiza bakoreramo ubukwe waruhukiramo na handu heza hagane baragwa service nziza cyane imbere yanjye ndi kumwe na Pasteur Juste yes Hakizimana Juste yego Juste njya nkwibuka kera Imana itarahindura ibintu tugikorera kuri blessing nibuka dukorera mu Kinyamerika ikiganiro sinjya byibagirwa nyamaze rero Imana ikura kure nokuri Imana ikura kure ariko bisaba kwihangana nibyo mbambwira abantu bisaba kwihangana ugategereza ko ari ibintu nka bitatu byaje bimbere inkomezo buri Vitali ikintu cy'ambere gisenye umuntu ku buryo bukomeye n'amagambo umuntu wese ubashije uretse ko nta n'umuntu ujya wihanganira amagambo ngo abishobore nyine ariko bisaba ko uyima amatwi hanyuma ugakomeza imbere mwege cyose wumvisha ijambo kabone uri kubwiye niyo yaba kubeshya urababara riragukomeretsa bigatusha ahantu ku buryo bukomeye cyane amakuru kise umeze utse Vita amakuru ndaho umeze neza ariko wenda tutaravuga ibintu byinshi byinshi kuko ntago uzi impamvu misengaruka none nari mari nkahita ngaruka urumva wanyemerera ngiye kintu kinzanye none nka guhura utonde rw'abashumba cyangwa abapasiteri batambye abakristo babi kuzimu babajyana yo bakorana n'indi myuka Pasteur batambye abakristo babikuzimu ngenda ninzi ko wenda umuntu ashobora gutamba nk'umubyeyi we cyangwa se agatanga nk'itungo cyangwa se nk'umuvandimwe yatambye batambye abakristo nka guhura utonde rwabo nka ruguhereza wabinyemera njyewe nta guhura urwo rutonde batambye abakristo babikuzimu batamba abakristo babikuzimu na nuba ahubwo nje kuko nakubwiye nti nindamuka ubu none n'urugamba ubwo buhagurutse mu bashumba nindamuka mpfuye nzira ukuri amina abantu bazamerekeza uri guteganya ko bazanakwica cyane none nje mfite amatsiko y'urwo rutonde ninde muntu uyobora urwo rutonde rwa ngo pasteur batamba abakristo babikuzimu nese rikaba ari itorero ry'itorero rya sinavuga ngo iki abantu babanza bamenye ko nimba ijuru rihari ni kuzimu harahari ibyo mubanze mu bimenye none se ni iri torero abana dusenga buzura umwuka wera bahanura katuvuga idini kuko itorero rimwe ibanga amadini amwe mu madini none se wende reka tuvuge hari amadini ya gisatanike hari amadini y'ikinkozi z'ibibireka bivuge gutyo ariko nje ndimo ndavuga nti aya madini aterana ku cyumweru
cyangwa se kuwa gatandatu cyangwa se kuwa gatanu cyangwa se n'indi minsi aya madini agira korali ririmba aya madini avuga Yesu aya madini yemera Imana cyane aba pasteri babo bakaba batamba abakristo kuzimu cyane rwose cyane bibaho se bibaho ibyo bintu kandi Imana yanyeretse inyereka n'imikorere yabo bantu irabinyereka byose binchirira ku rutonde hariye iravuga uti vuga iki kintu ndagutumye kandi nguhagazeho batama no rero reka none nanjye dicere byose ubyumva neza vita none se ibintu bintu ntago biribuze kubirabira kugwa amahoro niyo nabizira kuza kugaragaza amazina y'abantu niyo nabizira birakugwa amahoro niyo nabizira vita none se reka ngende ikintu ngira ngo mbanze nkubaze mwahuri bagenda warababonye mwahuriyeyo Imana yarabakweretse na abantu babikubwiye basengera muri ayo matorero nabatambwe babikubwiye mbanze umbwire wenda umva vitare nkubwire aya makuru ngiye kuguhereza icya mbere nuko Imana yanyeretse imikorere yabo bantu Imana yanyeretse imikorere yabo bantu bas reka twere kugira izina tuduta ariko reka ngo urugero urana nk'umugabo witwa Yongwe Apotre Yongwe nawe ajya n'abantu oya abanzu nyumve Yongwe yatangiye abantu batemera Yongwe nyine uri yahoze muri ADPR mugakinjira mubona uri kubyumva neza yakoreye Imana uri amugabo ni umugabo urimo amavuta y'Imana kubyumva neza ni umugabo watangiye abantu bamwe bamushidikanyaho bakazana ngo yabatse amafaranga ngo ibiki n'ibiki ariko Vitari buri narakubwiye umuntu ukora ntimwahangana iyamuhamagaye Yongwe yahamagawe n'Imana buri ya Vita Yongwe yahamagawe n'Imana Yongwe ni umukozi w'Imana ni umwana w'Imana abantu babyanga batabyanga kuko ari ku rutonde rw'abakozi b'Imana none se ko abantu bagenda bazamura ibirego by'uko ngo ashobora kuba aba nyine abaka amaturo yo kugira ngo abasengere ahubwo se abo bantu bamwaka amaturo uzababaze barayamuhaye ese nimba barayamuhaye barasubijwe iby'abasengeye reka Vitari nkubwiye nti 100,000 nkusengere wari ufite ikibazo kigakemuka ugiye kuvuga iki ko atari Imana iri kunkoresha None se reka nkubaze ku Imana yo yatinyutse gusaba Aburahamu Isaka ari nawe yari yamumuhaye Isaka si yamujyanye Aburahamu ntiyajyanye Isaka ese ubwo wibwira yuko ko se Aburahamu yamutoroye Sara atabizi ariko ntabwo Imana yigeze ibwira ngo Aburahamu ngo mpereze Isaka kugira ngo njye nawe ukorere ikindi kintu yamubwiye ati ngo igitambo noneho rero reka nkubwire buriya Vitari nanjye nkubwire buri muntu wese afite ukuntu aba yarahamagawe ahubwo icya mbere uyu mugabo nimba kubwita 10,000 ngo usengere ahubwo icya gusenge kirakunze none se nanjye ese ubundi urayamuha nanjye aho ngaho ikibazo nakibaza wo nawe konzi ko abantu bajya babwamagara ngo basengere nawe urayabaca nawe nyaca uwo nyaca azabyandike muri ko none kuki utayabaca dore impamvu ngiye nkubwire buri muntu wese agira ukuntu yahamagawe none se ubwo tuvuge niba aya muciye ati yampereza ngiye naganire na Apotre arambwira ati ngiye witurunda ryemerewe igire gitura umuhanuzi araryemerewe ikindi kandi niba natse umuntu amafaranga ashobora kuba ariyo yatambweho ari Imana nyeretse ngomba kuyamwaga kugira ngo abuhoke byo sinabyiza kuko nge sindi muri iyo si yabo yo gukora mu bitangaza wene nge ndi umunyamakuru ntago ibyo mbere umunyamakuru ariko nge reka nigarukiye kuri wowe niba wenda amwatsi ibyo ayo mafaranga ubwo ntago ameze nk'agiye kugura icyo gitangaza abonye hakigura kigakoreka ku buzima bwawe njyewe ikintu nashingiragaho nari nshingiye ko buri muntu wese afite ukuntu yahamagawe n'uburyo k'Imana yamuhamagaye none se mfite areka nkubwire umuntu aragiye bamuhambiriye mu bapfumu bamwatse ibitambo sibyo kuki yumva yuko gutera akanyarira bizakurwaho nibyo bintu abagomba kugira ikintu nawe akora cyangwa urumva kuki kumva yuko ashaka gufata umukene akaba yamugaburira kucyumva ari ikibazo ubivuze muri make ubwiye abantu ati
umugende mushyira ituro apotre yongu cyangwa se nabande ba apotre babasengera icyo nari mvuze umuntu numugishira icyifuzo nkuko urumva umuntu yagurutse ajya mu bapfumu ba nese benshi n'abantu babaranaraguje vita bafite n'imivumo myinshi babararaguje bafite ibintu byinshi ngiye cyo mpamya cyo nuko kuba umuntu yagusengera akakwaka ituro ndumva ntabigiraho intuza ndende cyane ariko uretse ko hari n'abantu bahaguruka nyine banasebya abakozi b'Imana bakabasebya bakabasebya agahaguruka akagusebya urumva tuvuge ni nk'urugero vita ubwiye umuntu uti nsengera sibyo wandabara ukangira ku musozi ukansengera ibyo bintu ndumva narabikoze ikiganiro igihe kimwe cyangwa umuntu arampamagaye ndikagina aho ntuye wari ikigare arambwiye Juste waje tukagirana ibihe byiza byo gusenga uwo muntu ubwe ko abizi ko ntari umufundi uwo muntu we ko abizi ko ntari umuyede sibyo kuki nimba yifuje ko nsengana nawe urumva byagakwiye ko mubwira ngo nta nitike mfite ahubwo cyayabanje akambwira uti udufaranga nkoreje kurimo muratubonye ibyo nayo ndabyemera sibyo nyaho Imana ni muntu maho nta azumva ndi gukomangiwe kandi Imana izabateguye ko uko ndi busubireyo byanyura muri we byanyura ku bandi nanagenda n'amaguru Imana iziranja nk'uko yampaye ubutumwa mbugeze amahoro mbutanga amahoro kandi nanataha amahoro ariko nagutumira nimba umuntu avuze ati ibyo kurya na ahubwo uretse nibyo ngibyo akeneye yuko Juste tugirana isengesho akeneye yuko Juste urugero arambonye aravuza uriya mugabo nyamaza avuga ibintu birukuri sibyo yaba twagiranaga iki isengesho ngewe ndikagina sibyo nta kandi kazi ngize nte mfite kuki yumva ko ninza kumubwira ngo ntatike mfite kuki yumva ko biri bumubere ikigusha ahubwo wenda nimubwira ngo nkeneye senkani abari bwazavuga uriya muntu arimo shitani sibyo kuko ibiva kurenza ibigera Kigali ndabizi na warabizi sibyo hanyuma nidusengana akagira ibihe byiza cyangwa akagira ute umutima we nukorwaho yakora ikintu ashaka ku buzima bwanjye ari Imana imukozeho ariko yabanje kugwata kugezayo kuko ari nk'igihe umuntu ashobora kukubwira uti twagira ngo dusengane urumva kuko ari igihe byambaye nka kabiri umuntu akakubwira turagira ngo dusengane tugirane ibihe byiza wamubwira ngo ntatike mfite agahita agira ngo umuciye iki amafaranga ntiyongeye kugira ute kuguhamagara kandi ubuse ubayeho uzi ko umuntu atajya abona n'igihumbi wakumva ko ngo araguhamagaye ngo wiyeranje urumva ngo none ngo aze kugutegera ugira ute utaha uzi ko hari nk'igihe umuntu abaho vitara aramuka adafite na 500 ariko se nyine mugane nanjye aho ngaho ngarutse ubundi uriyeranje gute kandi ari wo gukeneye urumva nuva uko kwiyeranje ari kuvuga yakagombye kukugira cyangwa yaba bishaka akavuga uti Juste kugera iwawe umuntu acahe ko nkeneye kunsengera sibyo none wajya wamuca amafaranga noneho nawe akifuza ko wenda kuba wari kwiyeranja nawe akiyeranja azi wawe abantu tujye dushyiramo ibintu by'ukuri sibyo none ubwo aramutse akubwiye ngo ngiye gusanga iwawe ukamuca amafaranga naba mfite abazimu nyine nese ubwo ibyo bintu birumvikana waba ufite abazimu hey. Aha hanyuma rero wari uri kuvuga kuri Apotre Yong nuko ako kantu tukavuze rero Apotre Yong impamvu mbabwira ko ari mu mwuka w'Imana buriya vita ngiye nkunda umugabo uba ufite ibikorwa umuntu uvuga akanakora abahanuzi ntimuntera amabuye abavuga butumwa ntimuntera amabuye benshi rwose vitari umuhanuzi cyangwa abakozi b'Imana ibyo byo kuvuga ngo yongwe ngo aca amafaranga n'abandi barayaca nuko bayaca muri system nabo barayatse ahubwo nuko nese abantu dusengera ntimubizi ahubwo abantu umuntu araza akakubwira Juste ntiyagusengera atagusabye amafaranga ariko nukubwiye ayakurya muri system urumva rero ni ukuvuga ngo ibyo ntabwo twagakwiye kubikontaho cyane ahubwo ngiye mbona kuba abakozi b'Imana aho hantu impamvu bakunda kuhagwa cyangwa dukunda kuhagwa ko nkoresha iryo jambo ko nanjye ndiwe ni uko abantu dusengera batazi agaciro n'ibyo tuba twatakaje
Uriko byumva none umva ijambo rimbabaza njye abakristo mu Kristo ufite bene iryo jambo kugira ngo azatabarwa biranakomeye ngo mwaherewe ubuntu ngo namwe nimugira ute nimutangira ubundi kandi ubwo buntu uyu munsi wa none mu kinyejana duhagazemo nago ubwo buntu twaherewe bwa gukuranya bwo ngo bukugeze muhanga n'amaguru ibyo nturi kubyumva ndi kubyumva bishatse kuvuga iki rero nimba ukeneye umukozi w'Imana mbere ahubwo kugira ngo umuteze abadayimoni bo kumugusha no kwitekerezaho cyane uramukeneye waza gusenge rekubyumva neza Vitali banza utegure neza nk'umuntu ugiye kwakira umukozi w'Imana urumva nimba rutujumba ufite duhate ushire maku ariko banza utegure nk'uko ujya kumupfumu hari ukuntu wari wabitegura tegura umenye kugiye kwakira umukozi w'Imana numara kumutegura nimba ari kuva ku ruyenzi kubizi ko haba yutongo nimba uri umukene si ugukozaho muhereze akozeho si igihumbi wakimwohereje uti kozaho nawe niyanga kukugera ari afite shitani n'amagini araba ari muri wa mubare urumva najya si wamuhaye tikimuzana nagusaba ibyo kurya nabanze na wakugaburira kuko ubwo ngubwo uri kumva ko nimbohereje igihumbi ari ikindi kintu ufite ariko abantu bakuraho urubanza abakozi b'Imana bwo kwa ngo babaca amafaranga ngo nimba ushaka umukozi w'Imana banzure ukuntu ari bugeri wawe nuko ari butaha akageriwe nimba uri umukene urumva ariko nimba wifite ngenga ya n'abantu bifite vita aho ushobora kujya gusengera umuntu ngo ugiye kumusengera abizi ko mwirirwanye sibyo akananirwa no kuguha ikiro cy'ubugari kandi abizi ko ufite umugore n'aba kandi yifite n'ukuri abantu Imana ibeze batatu abo bantu Imana igiye bababarira none akaba ategereje abo bangabone bo bagusha abakozi b'Imana bakabashyira muri ka yo kuvuga ngo Imana iravuze itagize ute itavuze kuko hirya kuzura umwuka wera iyi si dutuyeho turi abantu kandi turi no kwisa hirya kuzura umwuka wera mwuka wera twamuhawe n'impano impano Imana iduha tugakoresha twazihawe kugira ngo zigire umumaro ku bandi rero nukuva mu gihe ibaze gute reba usenganye nabo bantu icyumweru baguha tiki ikugeza mu rugo inagutaha sibyo ariko ntanerekwe yuko mu rugo ari weho mutwe w'urugo harya ubwo uwo muntu tuvugishije ukuri Imana izamutabara ihereye hehe namwe mujye mutubwira ugeze mu rugo usanze bagiye kuburara harya ubwo ibintu Imana yakunyujijemo irabihesha umugisha cyangwa ibihesheje umuvu ni ikintu abantu badukurikira bagomba kwibaza nabo nubwo bashinja abakozi b'Imana ngo babakorera amakosa ariko nabo nibo bakora amakosa turabyemera ngenda byemera abakozi b'Imana ni ukuri umukozi w'Imana ntera amabuye ntiwagera kuri uru rwego nyine urumva sha muri uyu murimo w'uvuga butumwa bwiza bwa Kristo hari ibintu byinshi biberamo hari ibintu byinshi biberamo kubwa bw'ibyo bintu byinshi biberamo nuko hari amakosa menshi abasengerwa nabo bagenda bakorera abasenga ibyo ngibyo uri kubyumva neza hanyuma ngiyewe warurimo uri kumbira kuri Apotre Yongwe nakubaza ngo ni iki kintu gituma wemera Apotre Yongwe ko ari mu mwuka w'Imana ari umukozi w'Imana ngiye kintu gituma nemera Apotre Yongwe ko ari mu mwuka ari mu mwuka w'Imana bamuciye intege ntiyacika intege urumva kandi nibikorwa bye birigaragaza birivugira nyine yarabaretse baravuga arakora ejo bundi baratubwiye ngo hagiye kubaho ububyutse muri ADPR ku buryo abantu bagiye bava muri ADPR bazayigarukamo tuziza Apotre Yongwe mu gakinjiro ari umukozi w'Imana ahagurutsa n'ibirema turamuzi turamwibuka uyu munsi ari muri Horeb iryo torero rye azagarukamo cyangwa bwa bubyutse uretse na wahuko uretse nawe nabandi bazagaruka muri ADPR cyane ibyo umpaye urugero kuri Apotre Yongwe urimo urambwira ngo abashumba ngo bajyana abakristo babikuzimu none se ko umpaye urugero kuri Apotre Yongwe nawe ajyayo cyangwa urugero rw'umushumba mwiza uhaye urugero rw'umushumba mwiza wihangana aha akunga ko ndakumvisha ngo hari urugero rw'umushumba mwiza wihangana ntago ngo hari urugero yuko Yongwe agikuzimu
ajya gutamba oya ngo arugero rw'umushumba mwiza yaravuzwe aravugwa ariko arihangana arakomeza wagira ute arasengara nakora kubyumva neza kandi amavuta y'Imana arayafite amavuta muriho amureho nese bari uwashidikanya ku mwuka wera yongo yaha harwashidikanya se kubitangaza Imana yagiye imukoresha dore ikibazo cy'abantu vitari ikibazo cy'abantu dufite muri imisi areba kugakosa gatoya ireka umuntu yere kubigira intambara ntago ari intambara yuko nagusengera narangiza nka kugirira irari iyo se ni intambara uwo mwambi nimbuje se uraje nyine ahubwo se kuje uhukoze iki nuva ugomba ku ubundi ari impamvu bibiri ivuga yuko umuntu adakwiye kugenda wenyine nukugira ngo jiste nagwa vitara mu byutse Wewe ufitari na jera muneje nyeye. Jista mbugiru tinyamaze haguruka. Bishatawa ngo ichi. Ineje nye zibaho kugwa bibaho. Mm-hmm. Na agure bja ribi tangaz. Ijo si bitangaz. Abuga wira kuyo kumu nchi jihe abanu baba masu. Yesu ya vuzi nguichi. Ngo mafuga mngami mngami. Kubose na agari kubazabo nichi. Mngami maa. Desu ngo mamge kuri wa amusi. Basaja vuguti. Twara hanuraga avuga kuti sinabamenye ko mukorera dori yari namwe ni mu musange wari uri kumbwira ati ngo ndaje ngo ibimenyetso bibaranga inje katuvuga ingero vitari iyo liste uze umbabari uze kwisoma umva nkubwire vitari niyo twavuga bimwe mu bimenyetso biranga aba bashumba biranga bene abo bashumba bene izo nsengero hanyuma abantu bo yazajya hagarara aho hantu Yabari nuhunga ubwo gahunga. Mhm. Twagiye. Ikimenyetso cy'ambere. Uri kubyumva neza. Bene abo bantu kwiriza kwarashize muri bo. Abo wabibwirwa n'iki ko mutari muri kumwe? Hoya impamvu. Nabo no mu nsengero nta kwiriza guhari. Nabo barabize. Ino mu nsengero zabo ntago bashyirayo mu masengesho. Eh. Mhm. Ibyo ubwabyo nabo barabizi nawe ubwo ukibibona ibi bintu icyo kimenyetso asa tekereza ko mu rusengero rwabo batajya biyiriza kabiri nta mwanya wo gushima bagira ntabwo bajya bagira umwanya wo gushima ubwo abantu bese bamenya ahise bamenya impamvu nyine vita bibiri ivuga iki amashimwe nibyo byo kurya byima uri kubyumva neza none ni iyihe mpamvu none ho bicishije imana inzara kuki babona umwanya wo guhimbaza no kubyina cyane shima cyo ni cya kabiri uri kubyumva neza ubwo abantu badukurikiranye bari kubyumva bitewe n'ahantu bagira ute bari nimba ari itorero rya mwuka koko uri kubyumva neza icya gatatu hari ibimenyetso bindi nahita njya mu munaga ahita avuga ati turi runaka noneho rero icya gatatu kinakomeye cyane uri kubyumva neza vita byo bintu urabyumvishije njye ndimo ndakumva nta muntu n'uyu n'umwe uri kubyumva neza barigera bafasha ntabwo bafasha kandi tuzi ko aba bantu bakunda kugira mwe n'ibintu bintu barangwa n'ibi bintu byo gufasha cyane reka erega ubwo muraje aho rero niho abantu bagiriye buri areka nkubwire vitare shitani ntaho yakungukira ifashije umuntu nibiba nanabwira abantu uti uti umuntu ngo ari abantu ngo baretse gufasha ngo barabazirika bene uwo muntu rero ukimugeraho abanza akakumvisha n'uburyo ki hari umuntu uherutse guha yagiye kuzirika ibyawe vitari hari ibintu bidakunda njyewe vitari ni gute wampa bitanu nkajya kukuboha urumva ibyo bintu byakunda nese ubwo muvumo wakuza wuti birivuga iki nta uvuma umuntu imana itagize ute itavumye
nabo kandi impamvu batambwa babasengera buri munsi babarambikaho ikiganza buri munsi abantu ntibari bamenya agaciro n'imbaraga z'ikiganza harabo Ezekiyeli yigeze kuvuga ugashize ngo basiga amavuta ngo batura abantu hasi bagira bate nyine abantu ntibaramenya imbaraga z'ikiganza ibazaho Kristo yavuze ngo ibimenyetso bizagendana n'abizera nuko bazarambika ikiganza ku barwayi bakagira ute bagakira ubwo uri kumva imbaraga z'ikiganza niyo mpamvu abakozi imana benshi bakunda guhugura abantu bakababwira uti ntimugakunda abantu umuntu uwo ari we wese akurambikaho iki ikiganza kuko arushaho kukurambikaho ikiganza ugahita uri gitada cyangwa ukajya urarushikagurika akajya aragutemberana ku bw'ikiganza ku bw'ikiganza noneho abantu birinde gusengerwa barambitsweho ibiganza nanjye ni nabwo butumwa natanga nimba uzi ko umuntu utamuzi kuko uyu muso babazirega babizira babita abamami ba dadi babake ariko vita reka nkubaze ni gute umuntu ashobora kugusengera sibyo umuntu agusengera ukajya urara mu marimbi ubwo ayo waryama ukajya urota amarimbi ukajya urota umuntu wapfuye agaruka ukajya urota kuki nta bintu ushobora kwisobanukirwa nawe ubwawe ahubwo muri mu gitondo narose nabi nsengera narose nabi nsengera narose nabi nsengera uko byumva ibyo bintu none se wenda ku bantu badukurikiye gakanya ni ikintu gishobora kubwira umuntu udukurikiye ko yaba yaratambwe ikuzimu n'umushumba we ubwabyo nimba usengerwa n'umuntu ubuzima bwawe bukaba budahinduka kandi ukabubona urara nabi ubayeho nabi mu buzima bwa buri munsi se ntago ukennye se ntago tuvuze erega buri imihindukire y'umuntu ni myinshi vita nese nimba umaze imyaka itatu usenga ukiri umusambanyi kandi usenga ujya mu materaniro kandi ukanahanurirwa kandi usambana bakaguhanurira nimba winjira mu rusengero wiba uri umujura ukaba umaze imyaka itatu udahinduka ugumye uhanurirwa wumva ubuhanuzi ndetse rimwe na rimwe muri ibyo bintu baguhanuri hakaba hari n'ibyasohoye ubundi ubwo uretse ko abantu nyine bibiliya ivuga ngo bafite amaso ntibabona bafite n'amatwi ntibumva hari umuntu njye uherutse kumbwira uti hari umubyeyi umwe wambwiye arambwira uti mfite sheri utariko twaraye turyamanye ntibyakunda ku cyo gikorwa nticyaba nyine urumva umugabo yinjijemo ngo biranga ngo tugiye ku muntu ubonenze kumuvuga kuko azwi utaratubwira ngo uyu munsi ngo biri bwemere ngo kandi n'Uwiteka Imana bahaye uburenganzira ubwo icyo kintu uracyumva ubwo se ngo noneho ngo tugiye koko ngo tubikoze ngo yinjizamo byinjiramo none se uwo muntu bagiyeho ninde mva wewe mva n'iby'abanyamakuru ushaka kugira ngo uhite utuzamo umuntu nakubwiye ko namucecetse ni umukozi w'imana se ni umupfumu nyina ni umukozi w'imana none se kuki byari byanze niwe wabaziritse se rero nshatse kukubwira ko hari abantu bafite indi myuka ariko bambaye ishusho isa nk'ariyo kwera ariko uko kwera kutagize ute kudahari avuga imana avuga yesu ndetse avuga muri iryo zina ry'imana ndetse ari umuntu uderutse gusengera mvuze ngo mu izina rya yesu abadayimoni barambwira ngo iryo zina turananira kurusha ngo turivuge inshuro igihumbi urumva ubwo rero ni ukuvuga ngo hari abantu bazi ko ngo nese ngo ko yavuze ngo ni yesu urumva agahita agira ngo nyine ni Yesu uri kubyumva neza ntabwo yarababwiye uti rwose Imana ibahaye uburenganzira ngo mujye murongorana bari barashakanye se kandi nakubwiye ko bari abasheri bakira ni ukuvuga ni nk'uko nawe ufite sheri
kankukureho urugero nuko naba mfite shere urumva twaje kwisayidira nyine ubwo urukumva kera twaguye ngo mugiye gufata avance tugiye gufata avance aha ariko no no ntanubwo twahita avance uba avance twahita wewe ni wowe wakwa avance kwintu byagiye ahabona kuko ntanubwo byakajya hehe ahabona ubwo ni wowe wakwa avance urumva ubwo avance wayaka kuko ejo ndi ni mu rukiko aya aya nabya avance nyine nuko wewe urakijijwe urumva ngo babikoze biranga buca bajya hehe gusenga kuri uwo muntu w'umunyamavuta kugira ngo banihane nubwo bari babigerageje byanze uri kubyumva neza ariko bari bafite n'igishyika cy'icyaha bari bagize ute bari kwa kame urumva bari bakiguye nubwo byari byanze bakigerayo arabakira muri biro amaje kubakira bamubwira ikibazo bafite nuko baguye kugira ngo baturi eta barubira uti wi uri kubyumva neza uti nubwo byari byanze iri joro biremera kandi uwiteka imana arambwiye ngo mujye mugumya mwirongoranire imana irababohoye ngaho rero si ngaho yari bashyingiye bakira abasore uzi ikintu cyaje kuvamo byarangiye nyine barongoranye uwo muntu abimbwira yarambwira uturiya muntu rwose agikuzimu utukuntu rwose twikundaniraga n'ubukwe nyine ari ukuntu wabonaga buri hafi bita byanga ubwo nyine ari uwo muhungu gushaka byaramunaniye ari n'uwo muntu nawe gushaka byaramunaniye kubera cya kibazo naho bagiye batamba uko yabasize amavuta ntekereza ko barambwa gutubwa yabahaye konegisiyo yiwe ku buryo niyo bataryamana umwe yaragarota asambana n'undi arota asambana murabeshye barongorwa n'ibintu batazi sara abantu se barara gutyo nimubizi cunge neza uwabara gusize amavuta cyangwa byaragenze ukundi kuso imana ya Isirayeli rero ntigikora ityo abantu bisanze wenda baratambweho cyangwa se bakisanga ibyo bimenyetso barakira bate barabukundi rega buri muntu wese afi rega hari haba abashumba bagende bashaka abashumba babasengere rega sibabazi ko ari uko abantu nyine bibiliya dusohoye muri cya gihe kivuga ngo buri muntu wese ngo ni mu minsi y'imperuka ngo abantu bazigwizirizaho abahanuzi bahanura ibintu bihuye n'iby'amarari yabo ubundi abantu niho abantu benshi bagwiriye umuntu ashaka ko bamuhanurira itaje agisambana umuntu arashaka ko bamuhanurira vewiti abizi neza yuko hari ibintu agikingiraniye mu mutima we kandi yanze kurekura nibyo abantu ngo ubundi se uwo mugisha bari kugwanura usambana ukawubona n'ubundi ko ufite akazi uri buburute kuza ukabyitiranya n'ijwi ry'imana ariko abantu nta bugingo bafite hanyuma rero twatukiri kuri rwa rutonde erega urwo rutonde ibyo bimenyetse rega ubwabyo birahagije rero nimba mu rusengero usengeramo badashima nimba mu rusengero usengeramo batiyiriza nimba mu rusengero usengeramo umushumba avuga uti jye nirije kirahagije kandi inkingi ya mbere y'umukristo ni ukwiriza none se nta bintu by'ibitangaza wenda bakorera mu nsengero kugira ngo abantu bagize bagire n'ibitangaza birahari ariko nabyirinze kugira ngo abantu batabifata kimwe n'iby'ahandi hantu kuko Kristo yaravuze uti ndagiye ariko simbasize nk'iki nk'impfubyi nzaboherereza iki umufasha bene uwo nguwo azajya yenda ku bya data agira ute abibamenyesha kandi uwo azabakoresha n'ibyo ngiye ntigeze nkora bishatse kuvuga iki igitangaza gikozwe n'imana n'igikozwe na satani biratandukanye nyine nge nashatse vuba uti ni gute umuntu ashobora kugusambanya agakora igitangaza ukajya wumva n'ibyo ni gute umugore umuntu yakuba umugore w'abandi cyangwa umugabo w'abandi ukagumya wumva ngo ari gusenga ni gute kubyumva neza umuntu yakwambura akagumya akavuga uti kandi ubizi ko atagize mbese ni ibimenyetso byinshi vita ibimenyetso byinshi ahubwo abantu bo ntibabe maso
bashaka shake ese babajyana kuzimu gute kubajyana kuzimu se ni gute kunde rega abantu bose ntago bakorera imana icyambere n'ukuzuza uziko umuntu we kuzimu yana gusuhuza byonyine akabara gutambye reka da akabara gutwara eh umuntu ukorana niyo myuka ubwo kugira ngo agusuhuze ntago agutwaye niki kintu wakora cyangwa se waba ufite uwe burinzi bungana iki kugira ngo agusuhuze kugukurura ntibimukundire uburinzi bwa mbere nuko warabyawe n'amazi ndetse n'umwuka wera ukaba waratuye Yesu n'umwami n'umukiza ku buzima bwawe ubundi ukirinda akajagari nk'iminsi abantu bafite akajagari vita umuntu ari gushaka umuntu ntakezera umuhanuzi w'umutura baturanye kandi yaramusengeye arwaye umutwe arakira urumva ariko ngo kuko ngo ibiki abantu ugasanga umuntu ahereye ku wa mbere bari kumanura ku wa kabiri bari kumanura ku wa gatatu bari kumanura ku wa kane bari kumanura ku wa gatanu bari kumanura ku wa gatandatu ku cyumweru si abahanuzi barindwi ubwo se umuntu ubwe ni muzima azabavangura ate rero ni ikibazo nyine gikomeye abantu ntibashikama ariko ku mana bizera imana bakora imirimo myiza ibyo bintu bibiri bivugaho iki ni uko nyine mu minsi y'imperuka ari uko bizaba bimeze abantu rero nibahunge reka twiganire ku musozo niba wenda nta kindi cyangwa se nta bundi butumwa bundi imana yaguhaye waba usigaje gusa icyo wanze kutubwira urwo rutonde oya ubwo reka turwe mise ngira reka nkubwire vitari rero ikintu cya mbere abantu bakwiye kumenya abantu ntibegera imana nimba uri umunyagaturika ubahiriza ibyo padiri akubwira sibyo usenge nyine nimba uri umwisilamu umva ibyo shaka akubwira kandi ukore neza muri iryo torero uhagazemo cyangwa muri iryo dini uba umwizerwa nyine nimba uri umwadeperi bigenze gutyo nimba uri umudive bigenze gutyo ariko mu gihe wizeye ngiye imana ntizambaza iby'isabato kuko sindi umudive ntizambaza n'ibyo muri katolika kuko sindiwe ariko nigera mu by'itorero ndimo izabimbaza bishatse kuvuga icyo buri muntu wese nageragezwa nagerageza abuwejejwe muri ryo sibyo mu gihe uzahanurirwa warangije iby'isabato kakubayeho ngo nusenge nube maso reka nkubwire vitale rero hari abantu benshi bagiye bavugwa ngo nka Gitwaza gikuzimu ariko ibikorwa bigenda byigaragaza urumva nka Gitwaza gikuzimu shitani yakungukira he ko ivugabutumwa ryinshi rya Gitwaza rivuga ku cyaha nka rugagi ubyumva neza yageraga utyo uti agacupa kagashiraho ntuzi uti rwose umuntu unywa aya mazi harakira bagakira se koko batakize ntibari gusubirayo urumva ngo igitangaza kikaba yuko hari ifoto yiwe abandi uti ubutaka bwavuye Isirayeli mu bupfukame ho mukiri bakabigiraho ikintu gikomeye ngo bari gupfukama ku butaka bwo muri Isirayeli abantu ugasanga batekerejeho cyane kandi n'amani nawe amaze gukira ibibembe yarabwikoreye bamupakiriye amatoni ahubwo uti igihe nzajya njya mpfukama kuri ubu butaka urumva nzajya nizera ko ndi muri Isirayeli ariko n'abisirayeli muri Egiputa nabo bari babufite none abantu ugasanga abantu ubundi vitare rero buriya ku kintu niyo ndi kubwiriza sinshobora kubwiriza ku kintu numva ntari kumva wenda ngo numve ngo vitari yabwirije ngo ku muntu wari uri ku kidendezi ngo reka nanjye nataka aho hantu aho ni magiye ntabwo navuga nka vitari ufite ishurirwa ry'aho hantu nimvugaho na nimba ndi muri zaburi rimwe ari byo nzi nabwirije ibyo bintu rero abantu benshi naho tuguye gusa abantu babe maso kandi bamenye yuko Uwiteka Imana ari bugufi kuza gutwara itorero reka dusoze yego dusoze uduha nimero za telefone unadusengera imana yego nimero yanjye ya telefone ni 0782 72 22 137
reka dusenge mana turagushimye tugushimye kuri imana igira neza tugushimye kuri umwami wa muntu uhabwa icyubahiro aya masaha dusengeye ubwoko bwawe aho buherereye aho barahariho hose kugira ngo yigaragaze uyubahishe ku buzima bwabo kandi byabo byatambwe bitambure mu izina rya Yesu ubuzima bwabo ubugari ubuntu kuri imana igira neza ndagushimye umuntu wese uzakurikirana iki kiganiro azakuremo umunozi abantu bakwikomeze kuko ugushikamishije umutima uzamurinda abamahoro masa tubisenze kwizera izina rya Yesu Kristo. Amen.